Dinner time, party time, show time, party time, come go jita. Reka twikomereze sasa rero, dukubita tubangwa, tuva mu bwiza tugana mu bundi. Ni wa Kanabezi na OG Studio. Achupas Twan Twan, Wakana time, party time, show time, come go jita. Wakana Bezi turengiwe ya tukingiyo, ibintu aba ari show. Nababwiye ko ari muri OG Studio. Hamagara 626849628. Ni OG Studio. DJ Kabe Adeya today, DJ Adeya for you, DJ Gakara for you. Reka twikomereze sasa, murabizi neza ni Rock Bresman Muse wa Kas alongside Chapa Chapa Muchapa Kwanjan. Katwikomereze. We are Wakana Base dege mucenca mugasobanuye. Nimutatuzi uzatubarirwa, numara kumenya ibyo dukora uzadukunda. Muraho ariko bantu beza, twikomereze kurusha na muhanda. Episode ni 9. Ikaze na karibu. Dutangiye gutya. Hey, ariya mani mwibuke yabuze, ariya mani yabuze. Oh baby gwanjye. Sad रख के क्या होगा? Mbese nukomeza kwibabaza gutya birarangira gute? Nta nubwo urashyingirwa. रंग दिखने लगे। Cyakoze hariya mani arigaragaje pe. तेरी कोई वैल्यू नहीं है। Ariko reba ukuntu kimufata nk'umuntu w'agaciro. पूछेगा भी नहीं। Ibaze nyuma y'ubukwe. Ah, ni ibiki uri kugeza kuvuga wowe? Ni ibiki? ये वाली प्रॉब्लम से Ndashaka kurinda ahazaza hawe utazahura n'ibibazo. Decision ले। Ni kugira ngo ufate umwanzuro mwiza मैं हार्ट पे utazazamba nyuma, देखकर umutima wanjye ukazabara rwose cyane ndi kubona ushenguwe n'agahinda. है वो सिर्फ तेरे डैड को thank you बोलना चाहता है, that's it. Iyo ibintu ariya mani ari kubikora kugira ngo ashimire papa wawe, ntabwo agukunda. Important दिन था और Kandi uyu munsi wari kuba ari umunsi mwiza cyane nkawe yakagushyigikiye, ari kwirukanka inyuma y'agakobwa k'agatindi zipfura. उस लड़की के अंदर क्या है? Amana sinzi icyo ari, simbizi pe. Kari agakobwa sinzi impamvu gakomeza kwizana utukobwa two mu cyaro tuzi gushakisha. ऐसी Yumva neza. गरीब और लाचार लड़की Sinzi impamvu abahungu bakunda udukobwa tw'udukene kuri. कर रहा है और उसे भी Ari kugukoresha ndetse ari no kugakoresha. साथ खेल रहा है। Ari gukina n'amarangamutima y'abakobwa ariko cyane wowe oya. Ariko mama, वो वहाँ क्यों गया है? Ntabwo tuzi impamvu ari iriya sizi ngo niki cyabaye, agahita kuzana izo nzitwazo uvumbura utahura utuntu tw'amafuti. Hariya mani. Arya. Hariya yumvise ijwi rihamagara mama hariya mani. आ सकता था। माँ, क्या कर रहे हो आप यहाँ? Mama, ni ibiki uri gukora ahangaha? माँ भी सो रहा है। Ngwino urebe ni ibiki biri kujya mbere, ngwino wirebere filime ariko. बिल्कुल ठीक। Hariya mani yageze mu rugo. Kina. Meze neza. Krishna का भाई मोहन Ariko rwose umuvandimwe wa Krishna Mohani yahuye n'ibibazo bikomeye. हादसे में फंस गया था। Yari yahuye n'ikibazo gikomeye. उसी के लिए police complaint file करने। Yanagiye kuri polisi kujya kumurega, kumutangira ikirego. ये क्या तरीका है आर्या? Ha, iyi myitwarire ni bwoko kira? तुमसे कहा था ना कि शादी से Sinabikwibwiriye? पहले नहीं चाहिए। Ntabwo nkeneye ibibazo mbere y'ubukwe. सिर्फ हमारी शादी पे ध्यान दो। Wita ku by'ubukwe gusa, ariko wowe nta kindi witaye. शौक है। Yewe simbizi. He, हमने तो अंधेरे में तीर छोड़ा था। Aha ngaha mfatiranye amahirwe rwose. जाके लगाया। Je gusa ndabona bigiye kuba show. मौका हाथ से जाने नहीं देना mom. Ah, utu tuntu utajya utuma tugucika, jya wirebere wihere ijisho. Mind बेटा। Ariko se mukundwa, वो लड़का और लड़की yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu, ज्यादा important. ikigezi buriya si fiance wawe, hari ikindi. He, शादी सिर्फ अनन्या की नहीं है। Erega ubukwe ntabwo ari ubwa Ananya gusa. क्या करेगी? Yewe, रात अपनी dream wedding nubwo umuryango wose ahubwo sinzi impamvu uriya mukobwa birimo rwose. की तैयारी कर रही है क्योंकि Reba uriya mukobwa ari kuzana imikino buri munsi buri kanya. लड़की के हाथों में मरहम लगाने में चला जाता है। Ca, ntawamenya. लड़की के भाई को हेल्प करने में। Buri umwe uri kwisudukuye ngo ugiye kumufasha, irindi ugasanga ugiye kumufasha ngo uwo musaza we. इसलिए कि उस लड़के Hasi ibyo byabaye के जान बचा si ukubera uwo mukobwa yatabaye ubuzima bwa Ariyamani. भी तरीके होते हैं। Mbese uko ari ukumwitura? Job Amuhaye amafaranga ko yakoze akazi. नौकर नहीं बन सकते ना। Nta mpamvu yo kuba umucakara, umucakara nyagasani. Abantu bari ahangaha barirya. सही नहीं लगता। Ah, sinzi uriya muhungu pe, sinzi pe, simbizi simbizi. Bakwereka ngo muhana aho ari, muhana aho ari, marira ni menshi, gahinda ni kenshi. बनाकर चंद पैसों के लिए उसको नचवाता है, क्या आप भी? Atubwira ubwo sise wamujyanye ngo ajye kubyina mu bakobwa. Mohan ji, आपको क्या चला? Hasi undi witwa Muhani cyangwa wowe witwa Muhini, witwa Yohana cyangwa ni Yohaniya? Tubwira ubusi wowe bitaberansira. कोई बाप अपने बेटे को लड़की बनाकर चंद पैसों के लिए उसको Ese ni gute umubyeyi yohereza umuhungu we kujya kubyina mu bakobwa kugira ngo abone amafaranga? लड़की डांस ग्रुप से जुड़े हो। Umwana byose biri mu kunyura mu mutwe, byose biri mu mutwe. Aha niho bihera umuntu afata umwanzuro w'ububwa yo kwiyakira byanze. Ah. Krishna yaje ahangaha afata ibikomo ndetse hari n'urwandiko. Mana yakoresha uri umuhungu, ni gute wigira umukobwa ukajya kwitandura mu mutwe? मैं बढ़ जाऊं बढ़ जाऊं तू कभी लड़की Hakibuka mushiki wamubwira ati uko byagenda kose ntuzongere kuba wagerageza kwambara iby'abakobwa. Akibuka se amubwira ati ubundi wowe wagakwiye gupfa ko waje kunzanira ibibazo. Hehe. Iye! Hariyo ifoto ya mama we. Episode ni 9. Aracyari Lucky. Kibuka nyine ukuntu yabakundaga, akazanira utwa mushiki we ndetse akazana utwa musaza we twose. Mushiki we akamuzanira agakanzu, n'umuhungu akamuzanira agapira. Oya, ntako nshaka. Urashaka iki? Agahita agenda yirukanka, sinzi ko arashaka iki, ariko agenda akazana umwenda w'abagore, kazanira ibaya. Zo nguno mwana kuva kera cyangwa yikundira amaribaya. जीते जी तो ये सब नहीं कर पाया माँ। Ntabwo nabashije kubikora nkiri muzima, ariko mbere y'uko mpfa inshuro imwe byibuse niyo yaba ari iya nyuma, अपने ngiye kwambara uko mbyifuza njye ubwanje, mbe njyewe wa nyawe. ये सब कर Kubw'ibyishimo byanjye ndabikora. अपनी लड़ाई Intambara yanjye अपना सच n'ukuri kwanjye ndabikora. किसी को नहीं बता पाया। Nta muntu n'umwe nabibwira ibyo ndi kunyuramo. अपने आप को Ariko nanone ntabwo nshaka kwishuka, नहीं देना चाहता। ntabwo nshaka kwishuka mbere y'uko mpfa. करना ही है Nimba ngomba gupfa uyu mwanya, तो अपनी असलियत अपना कर चैन से मरूंगा। Ndaza kugira ibihe by'ibyishimo mbere yo gupfa kwanjye. Sinzi umwana ngo ari gupanga ibiki. Ananya Katurori Ananya, ऐसा कुछ नहीं है। Hari ntabwo bimeze gutyo. जरूरत थी उस वक्त। Igihe imurikire yarankeneye, nta kindi natekereje nyine, umbabariye kuba nagiye. होना चाहिए था और मैं नहीं था। Nakwiye kuba nari mpari ku mugabo photoshoot. Gusabye imbabazi. Ujye ureba umugabo w'imfura uzi kumenya ko yangishe gahunda. Ananya, जान का सवाल था। Ibi byari iby'ubuzima bw'umuntu runaka. Bharat है कोई Hari umuntu wari gufatirana umwana w'inzirakarengane, जा रहे थे bari bamushimuse, बनाकर उससे नाच करवाने के लिए। bamugize nk'umubyinnyi w'umukobwa. मैं कैसे नहीं करता कुछ। Ni gute nari kwicara ngatuza? सा सहमा सा रहता है तुम जान। Uwo mwana yari yatinye afite ubwoba byamucanze. बाहर नहीं निकला वो। Ntabwo yigeze ava hano mu ntumbuki. उसे कौन है वो लड़का? Nta n'ikibi yakoze. Uwo ninde uri kuvuga? Wowe undi uri kuvuga ninde? होने वाली बीवी का भाई है वो। Uwo ni musaza w'umugore wawe w'ahazaza, ku buryo ushashara ugashyira mu cyotori gutyo. Hehe! Nyagasani, Kagari ntabwo ari abantu. Aya nagiye kumva impamvu bavuga ngo abakene ari se abantu. Ni ibiki uri kuvuga? तो aunty, Ese n'iki kintu navuga aunty ngo ni nyirabukwe? इसकी शादी मुझसे हो रही है। Hagiye gushyingirwana nanjye. पर इतना तो इसे मेरे बारे में भी नहीं पता होगा। Ariko nta kintu na kimwe bansonsiho pe. He! ठीक है। He, sawa. मेरे मन को लोगों पे दया आ जाती है, नहीं देख पाता उनका दुख। Rwose Ariyamani ntabwo azi kwihangana kubona uburibwe bwanyu. औरों की परवाह करे। Ariko nanone ntabwo nakwihangana kubona yita ku bandi bantu kurusha uko anyitaho cyangwa atekereza abandi kundusha. करूंगी ये। Ibyo ntabwo nzabyihangana, si byo mompe ntabyumva. Hehe. Ananya, Ananya, देखो nyumva neza. कर रही हो तुम। N'icyo uri gukora ni ubukwe bwawe. में लड़ोगे तो कैसे चलेगा? Nimushwana se birarangira gute? बेटा जो हो चुका उसे Ibagirwa ibyabaye, sibyo? हाँ अपना मूड खराब मत करो। Utangiza mood yawe. आगे बढ़ो। Rwose reka tubiturishe, Fine. dukomeze. Urakoze cyane papa. करूंगी झगड़ा। Ntabwo nibwo ngiye gushwana. और वो कृष्णा हमारी गाइड नहीं बनेगी। Ndetse Krishna ntabwo ari buze hano mu badufasha muri gahunda zaho. Karabaye. अपनी शादी के लिए आई हूँ। Ntashaka kubw'ubukwe. Call करने Nta muntu ntiyaje kwivanga mu bibazo bye pe. Hi. Mehndi है फिर संगीत Uyu mugoroba rero थी। haraza kuba umugoroba w'abakobwa. मैं इस सब में किसी और की वजह Ntabwo ushaka kwangiza igihe cyiza rwose ngo kubera undi muntu. Reka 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 reka. तुम्हें भी ऐसे ही करना चाहिए। Nawe kandi ntabwo ugomba kwikora, nabyumvishe. ये moments खराब नहीं कर। Ariko nanjye ntabwo nifuza kwangiza igihe cy'ubukwe bwacu. Chukula. Ariko gerageza ubunyumve. तुम सब Nawe rero nyumva neza, ntega amatwi. That's final. Uwo ni wo mwanzuro wa nyuma, nta hantu uri buguze kujya uretse ariko mukundwa Ariana. मुझे लगता है तुम्हें भी Nanjye ndi gutekereza ko कम कर देना चाहिए। Ibi rwose mwabisoreza aha ngaha. उस लड़की की वजह से वैसे भी पहले बहुत प्रॉब्लम हुई है। Rwose bitewe n'uko haje ibibazo byinshi. क्या हुआ था? तुम उस लड़की को काम से निकाल दो यही। Uriya mukobwa rwose kumwirukana nta kibazo. Ntacyo bitwaye. Pinkesh ji, हाँ sir. कल से Wese bundo चाहिए। Uriya mukobwa mubuze kuzaza ejo. Undi ati nta kibazo. He, tugaruke ku mukobwa, bari kumusigira umuti aho bamutsibiye ibibando. एक बात पूछूं? Ese ngira ikintu nkwibariza nimba ntacyo bitwaye? पूछना। Eh, nta kibazo, mbaza. तेरी किसी भी बातों का बुरा माना है मैंने? Ese nigeze nk'uburakarira ku byo umbajije? Niwe nshuti yanjye mfite kuva mu buto. Krishna सम्मोहन को Krishna buri wese Muhani नाज amwita ऐसे अलग अलग नामों से amazina ashatse yo kumusebya. मन में कभी एक ख्याल नहीं आया Se waba warigeze utekereza औरों से अलग तो नहीं। ko Muhani ashobora kuba atandukanye n'abandi bantu? कहना क्या चाहती है? Ushatse kuvuga iki bwo? देख तू मुझे गलत मत Nyumva neza ariko ntubyifate nabi. रहा है जितनी कि तू Muhani nta kibazo mfitanye nawe rwose, ni umwana mwiza, ndamukunda nk'uko ngukunda. सवाल नहीं आता उसके लिए। Ariko mbwira, nta kintu wigeze umwibazaho? तो आएगा। Kubera iki nabyibazaho se cyangwa umwibazeho? Yego. है थोड़ा नाजुक। Hena ku ruhande rumwe nyine hari uburyo ki mbuga mbona utuntu tumwe na tumwe batadukurikirana माँ छिन जाए और bitewe n'uko mama wacu yapfuye akiri muto. कि एक भी बोली ना बोले बस। Papa ntabwo yigeze amuha urukundo, yaradutimbaguraga kuva na kera. बच्चा तो ऐसे बनी जाए। Niyo mpamvu yenda umwana yawe atakisanzura nk'abandi bose. Kirenze kuri ibyo rero, माँ मुझे बचपन में इतनी mama yampaye inshingano zihambaye gutyo nkiri muto. माँ को दिया हुआ वादा निभाने के चक्कर Kandi kubahiriza isezerano nahaye mama मन को अपने साय में ऐसे समेट लिया कि natumye Muhani aguma anyishingikirizaho, none nta kintu na kimwe yakora atamfite. भूल गई कि Narabikoze पौधे को भी ठीक से बड़ा होने के लिए nirengagije ko uburyo igiti kugitera kigakura सकती है। kigakura neza, Mohan की ntabwo गलती umuntu aba akeneye kukibisukaho amazi gusa iteka ryose. नहीं है। Ariko nanone ntabwo ari amakosa ya Muhani, ni amakosa yanjye wamubembereje cyane. ऐसी बातें कभी नहीं करेगी। Ariko nizere ko utazongera kubitekereza ibintu nk'ibyo. Ati nta kibazo kandi umbabarire. Krishna मैं तो बस Krishna, none se देख कर आती हूँ। Ah, reka mbanze njye kureba Muhani. आ जाएगा Uyu munsi hari amarushanwa ya siporo, ashobora kurangara, reka njye kumureba. Bakwereke Muhani aho ari we, ari mu marira menshi ndetse ari kurira afite amasari cyangwa se imikenyero. Krishna yaje ahangaha. Hey! Ngeze ahangaha abona umusaza we mu bikomo ndetse n'amasari, karabaye gusa ntamubona neza, ntamubona neza. Muhani, Muhani! क्या कर रहा है तू? N'icyo urimo bigenze gute? Kihe kibazo ufite? Hey! Atajugunya imyenda ahangaha, ahita anafunga, arihanagura neza. Sports selection की। Ntiyajye kwitegura kujya ngiye kujya mu marushanwa ku ishuri. तूने ही कहा था ना अच्छे से खेलना। Si wambwiye se ngo ngomba kubikora neza? Mwana arebye gutya, arebye hariya hari ifoto ya mama, hari ifoto ya mama. Hey! Krishna ageze ahangaha, mwana yamwibuke yari ari kureba ifoto ya nyina, bisa no kugambira nabi. Hey! Haramureba. ये माँ की None se ifoto ya mama wayikuye he, mwana wa musaza, wayikuye he? सोचा माँ की तस्वीर Natekereje ko iyi foto ya mama nayigumana के आशीर्वाद। Kugira ngo akomeze ampereze imigisha. सब ठीक है ना? None se waba umeze neza? तू भी पप्पा की बातों को लेकर Ese amagambo ya papa yavuze ntabwo yakubabaje, ntabwo yagukomerekeje? हमें जाने देना। Ah, byibagirwe देख ibyo yavuze byose. आना Ibyo papa yavuga ibyo aribyo byose aba yabivuganye umujinya. भी हर रिश्ते की Kandi nanone buri mubano wose एक जैसी नहीं होती। Ntabwo uba umeze kimwe. Gahi- Ntabwo ababyeyi bose barera kimwe. Rimwe na rimwe hari igihe baba bishimye, abandi bikaba bigoranye. Undi ati nibyo rwose mushiki wanjye. रिश्तों की जमीन बंजर होती है, वहां सिर्फ कांटे उगते हैं। Gusa hari imibano iba imeze nk'aho ari amahwa yameze mu nzira. Pinky uncle से शादी मत Nakwinginze utazigera ushyingirwana na Semondo, nakwinginze, nakwinginze, reka reka ntuzabikore. बहुत अच्छी है दीदी। Uri mushiki wanjye mwiza. मैं बहुत अच्छी है। Ndetse rwose uri mwiza. Kumar ढूंढ लेना। Nzagushakira igikomangoma शादी musore w'imboga ari muzashyingirwana. बिल्कुल। Aryaman sir जैसे। Witwara neza rwose nka Riyamani cyangwa imfura nka Rake. Kuki? कल हो गया क्या? Hasi wasaze cyangwa urashonje? हमार बस रानियों को ही, Reka, ibi bikomangoma kazi bikwiriye नौकरानियों को नहीं। Ibikomangoma bikwiriye भी मुझे मेरी शादी की चिंता abakobwa beza be ndetse b'ibikomangoma kazi, ntabwo ari abakozi bo mu rugo. नहीं है। Ntabwo mpangayikishijwe n'ubukwe bwanjye, mpangayikishijwe nawe gusa. कुछ बन जाए उसके। Uzakore cyane ugere kuri byinshi, icyo mpangayikishijwe nacyo. आज के बाद तुझे मेरी चिंता नहीं करनी पड़ेगी दीदी। Ntabwo uzongera kumpangayikira na rimwe. Mwana yavuze amagambo. Hey! अच्छा चल। Eh, sawa, ngaho reka tugende, nta kibazo. भी आज तो मेरी बैंड बजने वाली है। Uyu munsi nawe uraza kuba ugoranye. Ananya बहन का फोटोशूट मेरी वजह से खराब हो गया। Uyu munsi rwose Ananya ari gufata amafoto y'umuryango, byarangiye bidakunze kubera njyewe. और हाँ, तू भी। Ashobora no kunyirukana. Ready. We genda ujye दीदी, ku ishuri, mushiki wanjye. तुझे कल से मेरा बोझ नहीं उठाना पड़ेगा। Guhera ejo ntabwo uzongera kwikora umutwaro wanjye. Si wakana wasaze? Yumva neza, yumva. ठीक छे। Byose bimeze neza. तू दिमाग पे इतना load. Ikihangayikisha ariko sibyo. तू साथ है ना दीदी मेरे। Mushiki wanjye, uri kumwe nanjye n'ubundi. तो अब सब ठीक है। Byose bizamera neza. देख, मैं जानती हूँ। Ndabizi, ndabyumva. तूने आज जो भी किया ना, Ibyo wakoze uyu munsi byose, मेरी तकलीफ से निकालने wabikoze ko wamfasha mu bibazo mfite. उनको। Ariko muhanda urabizi nawe, अगर तुझे कुछ हो hagize icyaba cyakubaho, पाऊंगी। ntabwo nabaho. ये बात हमेशा याद। Kandi iteka ryose hora wibuka ibi ngibi. मेरी सारी खुशी Ibyishimo byanjye से शुरू हो bitangira kandi bikarangirira फिर खत्म। kuri wowe. और तेरी खुशी के Kandi nanone kubw'ibyishimo byawe कुछ भी करूंगा। nakora buri kimwe cyose, sister, ndakurahiriye. अच्छा चल। Sawa noneho. जाके देख। Genda witegure, genda witegure. Mwana ari gutekereza iki? Turaje tubirebe. Yarafunze ngo yitegure. Episode ni 9. Yafungiranye mushiki we, yinjira mu cyumba imbere. Kurikira akantu ku kandi ndetse baruwangiye ni filimi ngo turayitangira cyapa jya ubambwirira. Ariko mwana yaje gufata igikapu cy'amakaye, ashyiramo imyitero, bivuze ngo yashyizemo amasari nyine. Uretse n'ibyo yashyizemo ibikomo. Sinzi umwana ngo ari gupanga ibiki, ariko yivugiye ngo byibuze bwa rimwe ngiye kuba njye wa nyawe, ntabaye uko abandi babyifuza. माँ, तुझे ये तो नहीं Mama, ese we ntabwo utekereza ko लगना पड़ गया? Muhana ashobora kuba afite irungu? ऐसा कभी मत सोचना। Ariko utabitekereza gutya, ndahari. मैं हमेशा मोहन की ढाल Kandi nzahora ndwanirira Muhani, ubera ingabo. बनाऊंगी उसे। Ntabwo nzatuma hari ikimubaho. हाँ, आज मैं अभी बहुत डर गई थी। Uyu munsi nari nahangayitse cyane, niyumva nkaho तुझसे किया हुआ वादा टूट narenze ku isezerano naguhaye. कभी नहीं होना। Ariko biriya ntabwo bizongera kubaho, mama. Nzarinda Muhani. खुशियों को भी दाव पर लगाना, Kabone nubwo byasaba gushyira ubuzima bwanjye mu bibazo, nzabikora. पर उसे एक अच्छी जिंदगी दूंगी माँ। Ariko Muhani muhe ubuzima bwiza kandi bw'ibyishimo, ibyo ni byo gusezeranya. Afata ifoto ya mama we. Hey, hey. Katurebe sasa episode ni 9, ni Krishna Mohan Chendi Rocky Rock Bruce Man the Prophet alongside Chapa Chapa Muchapa Kiwanjani. This is Wakana Base, the game changer. Mugasobanuye murahorata. Hi! N'abatabizi bazabisobanukirwa, n'abataremera bazemera, ndabizi. Wow, Mohan. दिख रहा है मेरा time. Urasa neza rwose, uzi ko umeze nka Rake. Reka disi satana kujye kure. तेरी दीदी तुझे कुछ भी नहीं होने देगी। Kandi nk'uko nabivuze kare, mushiki wawe ntabwo azatuma hari ikibi kikubaho. Wewe usijali. तो मुझे नौकरी Kiravuga rwose ntaza gukererwa nkirukanwa. Ntubona akazi wamaze kwirukanwa. Dore sebundo, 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 sebundo. अगर निकल जाती तो आपके सामने आकर नहीं खड़ी होती ना पिंकी uncle. None se nabuze akazi gute? Ni kuvuga iby'akazi. तेरी नौकरी तेरे हाथ से निकल। Bamaze kukwirukana, reka nta kindi gisigaye. Hey! None ni gute mwanyirukana muri ubwo buryo? उन्होंने खुद देखा कि हमारे साथ। Se ntiwabonye ibyatubayeho? Ni gute wabishinja? मैं आर्यमान Reka mvugane na Ariyamani rwose. समझेंगे और सबको समझाएंगे। Agomba kunyumva kandi akabasobanurira. बहुत मेहरबान है। Uyu wumve neza Sebundo ati Ariyamani ni umuntu ushyira mu gaciro kandi uyu mukobwa amwitwaraho neza. उसने साथ दिया इसका। Haramutse amushyigikiye byaza kuba bigoranye byazamba. तेरे हाथ नहीं आएगी हाँ? Kandi umukobwa bishobora kurangira atangarukiye. Wumve Sebono afite ubwoba ni ngo Sebono akunda Krishna ku buryo bari kumva bazana abana. Urebe ukuntu kingana, gifite imyaka nk'iy'ikiyoni ariko kiba cyapfuye ne cyapfuye Krishna ngo nibavugana na Riyamani neza ngo bishobora kurangira umukobwa anyibagiwe. Sir के पास जाके बात Reka tujye kuvugana na Riyamani rwose. करके कोई Oya, nta mpamvu yo kuvugana nawe, reka reka. तो खुद तुझे काम से निकाल Ariyamani rwose niwe wanyibwiriye ngo nkwirukane ngo ukure mu kazi. के उनकी शादी में कोई आलतू फालतू Aya rwose ngo ntabwo akeneye imikino idakenewe mu kazi ndetse no mu bukwe. तुझे बोला Krishna kandi narabikubwiye दे Krishna ugomba kwita ku kazi ariko ntabwo wabikoze. ज्यादा जरूरी था। Wowe wayitaye kuri muntu wese ariko reba birangiye ubuze akazi. मुझे अरे तेरे बाप को कर Ndahangayitse ukuntu nari nahaye papa wawe amafaranga ubu yazanyishyura gute koko? Hey, तो पता है ना पिंकेश दिल तोड़ सकता। Kandi urabizi njyewe burya Semono ushobora kuba ubabaza umuntu, ushobora no kuba gushimisha umutima w'umuntu ariko ku ifaranga wapi. करो मैं आपका Amafaranga yawe amadeni yawe nzayakwishyura. None uzayishyura gute? Uzayishyura gute? Nani hari uwavuze hafi ndombe. तू बाहर पहले ही नीलाम Umuryango wacu warawusebeje gusa ingegera none gusebya ruri no kwirangiza, eh? औलाद हो या बाप की गले Hasi muri abana banje cyangwa muri mizigo kuri njye? मानोगे क्या मेरी? Se nyuma y'ubuzima bwanjye nibwo muzishima? Nimara gupfa kumva yanjye muzanyaraho. थूक रहे मेरे नाम। Buri wese ari kunciraho. हम बात Ese papa waretse ibyo bintu tukabivugana mu kanya? अभी Eh? Kubera iki nonaha? की वजह से बहुत बेइज्जती हो Nubone ko nasabye bihagije kubera wowe. Polisi yaraje, abanyamakuru baraje, nta bataraje, imbwa zose zaje ahangaha sinyihereraho sinyihereraho. नहीं तुम दोनों निकलो यहाँ से। Mwembi muve ahangaha mugende. तुम लोग निकलो यहाँ से। Mugende mumviraho hasi papa waca inkoni zamba. कम से कम अकल तो आई काका। बिल्कुल ये काम Ibyo bavuga rwose ni ukuri, ubundi bibi wagakwiye kuba warabikoze kera muzehe. Ndomba ubundi nicyo tukwemerera kutoka wananzambe wewe unafanya mambo ya ajabu nyagasani. क्या बापू Akoze ikintu cyiza. Krishna अब तो मेरे कंधों Se mana yanjye wumve disi wumve Sebondo ubu Krishna arerekeza he? सहारा लेना ही पड़ेगा इसे। पापा नहीं पापा हम Hase papa gute kweli wibinkora ibi ngibi? कि सिवा हमारा कौन है? Nta wundi muntu dufite uretse wowe. ये घर हमारा Uru ni urugo rwacu. यहाँ से कहाँ जाएंगे? None ndateni ntaba ahangaha. He? Ndajya he? आपके दुश्मन Ntabwo turi abanzi bawe, turi umuryango. से गलती हो Kandi iyo abana bakoze amakosa चाहिए ना। barababarirwa ngo abana ngo abana. अच्छे नहीं हो। We ntabwo muri abana banje सुनो तुम लोग। ahubwo muri abanzi banje. Hey! चलो निकलो। Kirapfa ahubwo kirapfa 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 ahangaha kirapfa muvanga mugende mupira mu rugo mugende nyagasani. Dore ndombe mbere ndombe ngo arirukana abana be, dore ngo arirukana Krishna ndetse na Mohani. Nta nubwo dusoje episode ya 9, dukomeze na episode ya 10. Mbibutsa neza website ni www.wakanabasefilms.com. Thomas.